tubwiza ukuri uri kubyumva tubwiza ukuri nimukora ishyirahamwe ni Imana yagutumye ni Imana yagutumye vugisha ukuri ngo tubwire ni Imana yagutumye hari ubuhanuzi nimba yagutumye hari ubuhanuzi natanze nyine tubwire abita abakozi b'Imana none urivuga akakanya urabihakana mwebwe ninde ahise abihakana vugisha ukuri ahise ahakana katara ari kuvugira Imana aho se abakozi b'Imana inzara irabica irabamerera nabi umva adiri yaguha umuceri mwinshi n'akawu nyine ngaho tubwire nimba inzara yisha abantu wowe urapfa mu oya urashonje wa mugabo iki kiganiro mubonye cyakorewe ku Musaruzi TV munyarukireyo turanabamamarije dore nguwo n'amabaga uyu muntu wagikoze dore nguyu na nyirayo nta bandi twababwiye ko tuzajya tubatungura tukabafata uyu muntu uri kumureba nta byangombwa ari kwirirwa twababonye cyakora umunyamakuru we ntawe dufashe ariko dore ngabo Frank aho zaberaga nahanga witwa Adrien nawe yacitse Yes, reka mbasuhuze kandi nanone mbifuriza amahoro, mbifuriza ibihe byiza, mwe mudahwema kubana natwe, mudukunda kandi mudushyigikira umunsi ku munsi. Twizere ko aho muri mumeze neza kandi mushima Imana. Niba utameze neza, reka tukubwire ngo komera kandi shikama, kuko uyu munsi hari igihe bari neza, ejo bikagenda nabi, ariko byose ni Imana ibigena, kuko ibintu byose bisaba kubyakira ndetse no kwizera ko Imana ihindura ubuzima bwose. Hanyuma turagarutse kandi nanone njye nitwa Zakari. Iyo turi hano rero tuba tuje kugira ngo tugire ibyo dusesengura, cyane cyane babiri kubera hano muri social media cyangwa se ku mihanda. Dukunda kuvuga ngo ni ku mihanda, kuko umuntu wese wageze hano ku mbuga nkoranyambaga byanze bikunze azavugwa cyangwa se bamusesengureho. Kandi umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo n'uwanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina, ikindi kandi akariho karavugwa. Ahangaha rero tuba twibereye cyane cyane mu iyobokamana, turimo tugenda dusesengura twibaza ngo mbese iby'iki gihe cyangwa se ivugabutumwa ry'iki gihe rihagaze rite, cyane ko abantu rimwe na rimwe usanga bamwe bagenda bitana ba mwana, ninjye muhanuzi ukomeye, ninjye usigaye, ninjye mupasiteri, ninjye muvugabutumwa. Ibintu byagiye binatuma leta ibyivangamo bitewe n'akajagari cyangwa se n'akavuyo kagiye kagaragara cyane muri ibi bintu byitwa ko ari iyobokamana cyangwa se amadini. Uyu munsi rero turagarutse, banza ukande subscribe niba utarayikanda, cyangwa se niba ari ubwa mbere uhageze ufungure iki kiganiro ukitega amatwi ucyumve, ubundi utange ibitekerezo byawe wandike muri comment. N'aba bantu batukana namwe tubahaye ikaze uretse ko burya n'umuco nyarwanda ubukenewe. Niba ibintu bitakunejeje si ngombwa ngo tukane, si ngombwa ngo uvuge nabi, itambukire wigendere. Itambukire wigendere, kuko ntabwo ari ngombwa ngo uzutukana. Hanyuma rero ngira ngo hari akavideo maze kubakinira mwabonye. Akavideo ni akavideo k'abakozi b'Imana bamwe na bamwe baba bakoze ibintu bijyanye n'amapuranka, bagaragaza ko bari kuvuga ukuri kandi nyamara ari ibintu bateguye. Rero ibintu byinshi mujya mubona rimwe na rimwe cyane hano ku mbuga nkoranyambaga by'abakozi b'Imana, abaza gusebanya, abaza kugaragaza ko ari bo bahanuzi nyakuri, mujye mushishoza. Ngira ngo aka kavideo ni abakozi b'Imana bagenzi babo baba bagafashe, barangiza bakagaragaza ukuri, bikaba ngombwa ko banagata hanze. Nanjye n'ubwo buryo nakaguyeho, ndavuga nti reka tugasesengureho duhana n'ibitekerezo. Rero ngira ngo murabona ko harimo ikintu kigaragaza ko baba bateguye. Niba umuntu umubaje ati se koko ni Imana yagutumye, yarangiza akavuga uti ngewe mba ndi gutwika. Ngira ngo abantu benshi rero baba bateguye bakaza bagakubita hasi bagenzi babo, bakabaharabika, bakabasiga umwanda kugira ngo bo bazamuke, kandi nyamara nabo ari ibinyoma baje kubwira isi. Hanyuma ndakubwira ngo wowe unkurikirana, untega amatwi, unkunda, jya ubanza ushishoze umenye ngo se ibi bintu koko ni iby'ukuri. Hanyuma ni iki kizagushoboza? Paulo yaranditse aravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Abayoborwa n'umwuka nibo bana
b'Imana. Niba utayoborwa n'umwuka, menya ngo uracyari mu rujijo, kuko ntabwo uzabasha gusobanukirwa ikibi cyangwa icyiza, tuzabasha kumenya umuntu uri mukuri cyangwa se utari mukuri. Ni nayo mpamvu uzasanga bagupfunyikiye, bakubeshye, bakuriye utwawe, amafaranga yawe bakayacucura, utabashije kugenzura ngo umenye ngo ese koko aba bantu ni abakozi b'Imana, ni abanyamwuka. Biragoye kuvumbura umuntu wateguye n'utateguye, uyobowe n'umwuka w'Imana. Rero nyaboneka shishoza kuko turi mu minsi ya nyuma, turi mu bihe bibi, turi mu bihe bitoroshye, turi mu bihe bigoranye, aho intama zivanze n'ibirura. Kandi kumenya ikirura biragusaba kuba mu mwuka, biragusaba gushishoza. Ntabwo ndi buze kwangisha abantu abakozi b'Imana bose, kuko ntabwo ari bose bapfuye, ko hariho abakozi b'Imana nyakuri, hariho abasenga by'ukuri, hariho abahanura by'ukuri, hariho aberekwa by'ukuri, hariho abavuga Imana neza by'ukuri. Ntabwo rero bose ariko bapfuye, nk'uko ngira ngo mumaze iminsi mubireba, aho mwagiye mubona nk'abitwa ba Garase bagiye bagaragara nk'abakozi b'Imana ndetse bagakora n'umurimo w'Imana bakanahanura, ariko nyuma bikaza kugaragara ko hari n'amafuti menshi bagiye bakora. Ntawe gutera ibuye rero dufite, ahubwo icyo dusaba ndetse n'inama dutanga ni ukugira ngo mushishoze ndetse munamenye ukuri. Niba hari n'uwo wabonye ukabona nta mbuto yakwereye, mubwize ukuri, aho kugira ngo ugende umwamamaza cyangwa se umuvuga hirya no hino. Mubwize ukuri, umubwire uti warampemukiye, nta mbuto wanyereye, ntabwo wangaragariye nk'umukozi w'Imana, ahubwo wagaragaye mu maso yanjye nk'umupagani. Hanyuma ngira ngo ni inkuru nyinshi mugenda mubona, nawe birashoboka ko hari abuzi batigeze bakwerera imbuto, badafite ubuhamya bwiza, ushobora kugira inama cyangwa se ukaba waza ukatubwira uti nyamara nzi abantu biyoberanya, nzi abakozi b'Imana bishushanya. Hari ijambo ryanditse ngira ngo ni mu byahishuriwe Yohana, ndatekereza ko ari mu bice 22 n'umurongo wa 12, havuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngorore umuntu wese bikwiriye ibyo yakoze. Aravuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi ndetse n'abasambanyi n'abantu bakunda kubeshya bakanabikora. Rero nubwo umuntu yakora ibibi, ariko igihe cy'ingororano kijya kigera, ibibi wakoze bikakugarukira, ibyaha wakoze bikagaruka. Hanyuma umwigisha cyangwa se umuhanuzi Yohana agakomeza avuga uti niba udashyushye ukaba udakonje, nyamara Imana ishe kukuruka. Ese tuvuge ko ari igihe cyo kuruka kw'Imana abantu bayinaniye cyangwa se abantu babeshya ko bakorera Imana? Niba waraguye, erura, uvuge ngo naraguye, umbese kamwe. Niba uri umukristo nabwo erura, uvuga uti ndi umukristo kandi nzahora ndiwe. Ugaragaze n'imbuto z'uko ukijijwe. Niba waraguye rero nanone ugaragaze ko waguye. Si byiza ko ukomeza kuvangavanga. Niba wari unatunzwe no kuvuga Imana, watungwa n'ibindi, wanatungwa no gukoresha amaboko yawe, watungwa no gukoresha ibitekerezo byawe Imana yaguhaye, cyangwa se n'amashuri wize, cyangwa se n'ubundi buryo. Cyane ko abantu benshi bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda babona ko u Rwanda ruri guseba, barugaragaza ko rurimo inzara, rurimo ubukene, abantu babuze akazi, bashomeri benshi. Ariko nanone ntabwo abantu bakagombye kubura ibisubizo bishakamo. Twishakamo ibisubizo. Uraba kugira ngo utekere umuntu umutwe, wamusaba. Gusaba nubwo atari umuco mwiza, ariko ushobora gusaba umuntu kagufasha, kagushyigikira, atari ngombwa ko wamubeshye ngo Imana irakubwiye. Imana ishobora kuvuga, ariko kandi nanone kubeshya umuntu ko Imana ikubwiye kugira ngo ukunde ubeho, cyangwa se ukunde ugira ibyo umukuraho, ntabwo ari byiza. Wamubwira uti mu rugo bimeze nabi, simeze neza, nk'umukozi w'Imana wamfasha. Buriya aho kugira ngo n'igihugu ubwacyo kirasaba, nkanswe umuntu wagize ubushomeri, nta muntu utiyambaza undi. Ariko nanone kwambura umuntu utwe ushingiye ku buryo witwaje ngo ubyuke uri umukozi w'Imana cyangwa se n'undi muntu runaka,
ntabwo ari byiza. Hanyuma andika muri komenti usigemo ibitekerezo byawe, nawe tugire inama cyangwa se ugire bagenzi bawe inama n'abakozi b'Imana bagira inama, kuko ibihe turimo ni ibihe bitoroshye, ni ibihe bigoye, ariko ntekereza yuko abantu benshi batangiye kuba maso ndetse batangiye gukanguka. Bivuze ngo rero no gukomera ndetse no kubasha guhuzahuza inama n'ibitekerezo, tukareba ko iki kintu cyacika cyangwa se cyarangira mu gihugu cy'u Rwanda. Hari abantu bifuza kongera gusubira mu nsengero bagasenga bakisanzura, cyane ko insengero zimwe na zimwe bazifunze bitewe n'amanyanga ndetse n'ibyaha byari byihishe inyuma yo kwitwa ko insengero zihari nyamara zikorerwamo ibyaha. Rero ntekereza yuko abifuza ko insengero zongera kubaho, abantu bagasubira mu mwanya nk'uwari ukwiriye, abantu bakongera bagasenga nk'uko basengaga kera agakiza kakiza mu Rwanda, nimwongere mutange ibitekerezo byanyu ndetse mwongere musenge. Ntabwo bisobanuye ko nubwo insengero zikinzwe cyangwa se nubwo abakozi b'Imana bamwe na bamwe bagaragaye ko ari abanyabyaha, ntabwo bisobanuye ko Imana itakiriho cyangwa se Imana itagikora, Imana itagihana, Imana itagihemba. Ahubwo birasobanuye ngo abantu mwongere musenge, mwongere mube maso, mwongere mugire kwizera, mwongere muririre igihugu ndetse muririre n'itorero muri rusange. Uyu munsi wa none abantu benshi nubwo bishimiye ko insengero bazifunze, ariko ni nako ibyaha birushaho kugenda bigwira mu isi, kuko uko ibintu bijyanye no kuba abantu babura umudendezo mu iyobokamana, ni nako ibyaha birushaho kugenda bigwira mu isi cyane. Nyaboneka murushaho gusenga cyane, muririre Imana, kuko Imana yajyaga ifata Isiraheli ikayihanisha amahanga bitewe n'ibyaha byabaga bimaze kugwira mu murimo w'Imana, ndetse yafataga abanyamahanga. Murabizi ko yajyaga ifata Abafilisitiya ikabahanisha Abisiraheli, igafata Nebukadinezari ikamuhanisha Abisiraheli. Yajyaga imukoresha kugira ngo ihana Abisiraheli. Si ubwa mbere rero ibintu by'insengero byaba bibayeho, na kera kose byabayeho. Muribuka ko na Nebukadinezari yashenye urusengero rwari rwubatswe na Salomo, urusengero rwari urw'agaciro gakomeye. Abantu benshi bavuga yuko uru rusengero iyo warugeragamo butaranira wabonaga ruri kwaka kubera amazahabu yari arwubakishije, ariko ibyo ntibyakanze Imana. Ntibyakanze Imana, Nebukadinezari yararushenye. Rero ntabwo ari igitangaza ko insengero zafungwa cyangwa se zanasenywa nk'uko amakuru mwagiye muyumva. Ntabwo ari igitangaza, ahubwo iki kiba ari ikigaragaza yuko abantu bakwiriye kongera gusenga cyane ndetse bakwiriye kongera kugarukira Imana. Bamwe babigenderamo, abandi bakabyungukiramo, ariko nyaboneka nimwongere musenge, mushishoze, ariko munasenge cyane. Abakozi b'Imana nanone namwe, niba uzi ko waguye gwa werure, niba uzi ko uri umukristo ukaba uri umukozi w'Imana, ca bugufi ukorera Imana by'ukuri izaguhemba. Ciao nakagaruka rero, siga nawe ibitekerezo byawe muri komenti. Imana iguha umugisha, kandi dushimira n'abantu mwese mukunda kudukurikirana. Yesu abamugisha.